Yesu ashimwe, shalom shalom. Igitondo cyiza cy'ihirwe, ukwezi kwiza kwa karindwi muri uyu mwaka wa 2024. Ni umugisha, tuva mu bwiza tujya mu bundi, ni ineza y'Imana, Kristo ahabwe icyubahiro. Shalom rero ahantu uri, shalom mu kwezi utangiye, shalom aho uri bujye hose, shalom mu mirimo yawe, shalom shalom mu mutima aho uhagaze hose, shalom ya Yesu ibe hamwe nawe ku kwezi. Ndakwifuriza shalom y'Uhoraho Imana. Hari igihe ubyuka rero ukabyukana akantu k'agakorasi cyangwa se ikorasi, ukajya wumva umutima wawe uranezerewe, wakibuka ko Uwiteka akwinjije mu kwezi kwa gatandatu, akwinjije mu kwezi kwa karindwi, ko urangije igice cy'umwaka ari amahoro, kuva mu kwa mbere ko byari amahoro, mu kwa kabiri, mu kwa gatatu, mu kwa kane, mu kwa gatanu, mu kwa gatandatu, ko urangije igice cya mbere cy'umwaka, ko twinjiye mu kindi gice cy'umwaka, ugatuma wumva ikorasi ikaba iraje, kumva ubuze uko ubibwira Imana, kumva ubuze uko ubishimira Uhoraho, ukuvuga Imana mbikubwire gute? Ariko ukavuga ati reka mbishyire byose muri aka gakorasi, muri iyi korasi, nkakuririmbire, uririmbire Imana. Ni ubuntu bukomeye kwinjira mu kwezi gushya, kwinjira mu bundi buntu, ni imbabazi z'Imana. Rero ukwezi kwa karindwi ni ukwezi kugirirwa imbabazi, ariko imbabazi zijyana n'ubuntu bw'Imana. Rero ndakwifuriza aho uri ngo imbabazi z'Imana zizomatane nawe, ariko zijyana n'ubuntu. Hari imbabazi zijyana n'ubuntu. Ngiyo imbabazi zijyana n'ubuntu, haba hariho kugirirwa neza n'Imana, kandi yarabitweretse n'i Gologota ubwo Yesu yadupfiraga. Nta kiguzi cy'icyaha, urababarirwa ariko ntihagire ibiguzi hongeraho. Umuntu ashobora kukubwira ngo ndakubabariye, atari kuzakora ibi, ukagira icyo ukoze, ariko mu ijuru ho Data aratubabarira bijyana n'ubuntu. Ubwo rero ibyo byomatane n'amazina yacu, byomatane n'ubuzima bwacu uyu munsi, Umwami ahimbazwe. Reka turirimba ako gakorasi, hanyuma dusengere uyu munsi, uku kwezi tubishyire mu biganza by'Uhoraho Imana. Amen. Karibu turirimbe, nubishobora uhaguruke, uramburire Imana amaboko, utarake, ubyinire Imana, usingize Imana, wibutse ko umuryango ari amahoro, niyo haba harimo utuntu n'utundi cyangwa se ibibazo, ariko uko biri kose baracyahumeka, bari bazima, byose tubikesha Imana, nta kiguzi twatanze, ni ubuntu. Ubuntu rero n'imbabazi, ubuntu bujyana n'imbabazi z'Imana, cyangwa se imbabazi z'Imana zijyana n'ubuntu, zarakoze n'ubu ziracyakora, no ku kwezi zigiye gukora, bigiye bizomatana natwe. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Ukichukulia moyo wangu wote, nitakuimbia Ee Mungu wa rehema. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Nzikukurura moyo wangu wote, nitakuimbia Ee Mungu wa rehema. Ukabyuka uhimbaza Imana, ukwezi kuratangiye gushyashya. Ririmba, ririmba, ramburira Imana amaboko, yihimbaze. Ni Umwami mwiza, turamushimira Data, turamushyira hejuru, yongere yubahwe, yongere ahimbazwe. Haleluya. Yatugiriye neza, yatugiriye neza Umwami. Ukwezi kurashize kwa gatandatu, igice cya mbere cy'umwaka kirarangiye, twinjiye mu yindi sezo y'umwaka. No mu mwuka no mu mubiri biragendana. Haleluya, haleluya. Tambira Imana, nzagushimisha umutima wanjye, nzakuririmbira Imana y'ubuntu. Uri mwiza Mana, wangiriye neza. Haleluya, himbaza iyo Mana, nkuramburiye amaboko Mana, wangiriye neza mutima wanjye we, himbaza iyo Mana ni nziza we, yampaye amahoro mutima wanjye, himbaza iyo Mana nziza, yangiriye neza mutima wanjye, himbaza iyo Mana. Haleluya, haleluya. Himbaza, himbaza iyo Mana, himbaza iyo Mana, himbaza iyo Mana. Amahoro utanga ntagira akagero. Papa, shimwa, shimwa, waduhaye amahoro, watugiriye neza, amahoro yo mu mutima, amahoro mu buzima bwacu, amahoro aho twagenze yagendanye natwe. Ni uku kwezi kandi amahoro yawe aracyari kuri twe. Turagushima Mana, shimwa, shimwa iki gitondo Mana, shimwa ubundi buntu. Urakomeye, urakomeye Mana. Haleluya. Shimwa Mana, iki ni igihe cyo kugusenga no kugushakana umwete. Haleluya. Ni Imana itabura guseruka, ni Imana yumva amasengesho, iyo Mana dusenga irakomeye. Yo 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 yo, haleluya. Ni Imana itabura guseruka. Mana, narakubonye, ukwezi kurashize, icyubahiro kibi cyawe, wumvishe gusenga. Yesu we, Yesu we, ya haleluya, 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 haleluya. Imana yumva amasengesho, iyo Mana dusenga irakomeye. Yesu shimwe, haleluya. Mwami we, icyubahiro kibi cyawe mu isi no mu ijuru. Uri Imana yumva gusenga, turacyari imbere yawe kandi. Oh Yesu, ushimwe, ushimwe, ushimwe Mana. Mu buzima bwanjye narakubonye Yesu we. Iyo twibutse imirimo yawe, ukwa gatandatu kwararangiye, twarakubonye Mana. Yesu, kuva mu kwa mbere narakubonye Mana, narakubonye. Ntahitabura guseruka, Imana yumva amasengesho, iyo Mana dusenga irakomeye. Ku isi yose urakomeye Papa, urakomeye, urakomeye, ntubura guseruka. Abagusengana umwete urabiyereka, abagushaka n'umutima uboneye, abo ngabo barakubona Mana. Ndagushimiye, urakomeye, ujya useruka, ujya useruka ahandi tutatekerezaga, ujya useruka hahandi ibintu bikomeye, ujya useruka Mwami, wumva gusenga kw'abagutakira bose. Shimwa, shimwa, shimwa Papa. Haleluya. Mu matorero yacu urakomeye, mu buzima bwacu urakomeye, mu miryango yacu urakomeye Mana. Turagushimye, dutangiye ku kwezi kwa karindwi tugushimira kuko wumva gusenga, wumva gusenga Mwami. Haleluya. Senga irakomeye, Imana itabura guseruka, Imana yumva amasengesho, iyo Mana dusenga irakomeye, iyo Mana dusenga irakomeye, ni Imana itabura guseruka, ni Imana yumva amasengesho, iyo Mana dusenga irakomeye, dusenga irakomeye, ni Imana itabura guseruka. Humura, Data ajya aseruka bikamenyekana. Humura, Data ajya aseruka agakora iyo wamuhamagaye. Humura, ari hejuru ya byose, yitwa Elishadayi, ashoboye byose, ni Imana nziza, ntabwo igiterane abayishakana umwete barayibona. Ni Uwiteka wumva gusenga, iyo Mana dusenga irakomeye. Amen, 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 amen. Haleluya. E Bwana, mikono. Mbinguni. Mbinguni, mbinguni, haleluya. Neza, agira neza, agira neza, Yesu agira neza we, Yesu agira neza we, haleluya. Amena, amena. Yesu agira neza, yongera kugira neza muri uku kwezi dutangiye. Yesu agira neza, ni Imana ikomeye yumva gusenga. Umwami yumve gusenga kwawe. Batangiye gusenga, bagarutse imbere y'Imana, kandi uku kwezi kwa karindwi Umwami ahimbazwe. Aleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana, Zaburi 115 umurongo wa mbere. Niyo zaburi dushyize kuri uku kwezi, niyo zaburi dushyize kuri iyi tariki, kuri uyu munsi, kuri buri saha y'uyu munsi dushyizeho iyi zaburi. Haravuga ngo, Zaburi 115 umurongo wa mbere, haravuga ngo: "Ntaba ari twe, Uwiteka, ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe aba ari ryo uha icyubahiro kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe." Hareruya. Reka dusenye, ubwire Yesu ngo: "Ntaba ari twe Yesu, ntaba ari ngewe muri uku kwezi, ntaba ari ngewe kuri iyi tariki, ntaba ari ngewe kuri uyu munsi, ntaba ari ngewe." Hareruya. Ngo ahubwo izina ryawe aba ari ryo uha icyubahiro, ngo kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe. Ukwezi kwa karindwi ni ukwezi imbabazi z'Imana zijyana n'ubuntu. Ahubwo kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe, Umwami ahimbazwe. Papa, ntaba ari twe uyu munsi, ntaba ari twebwe uku kwezi Imana, ntaba ari amaboko yacu Mwami, ntaba ari ibitekerezo byacu Mwami, ntaba ari ugushaka kwacu Mwami, ntaba ari ukwifuza kwacu Mwami, ntaba ari ugukora kwacu Mwami, ntaba ari imigenzereze yacu Mwami, ntaba ari nge Mana, ntaba ari twe gitare cy'amahanga, ntaba ari nge Jehova, ntaba ari nge mukunzi mwiza, ntaba ari Yesu, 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 imirimo y'amaboko yanjye, oya. Ahubwo Uwiteka, aba ari wowe wihesha icyubahiro kuri iyi tariki, kuri uyu munsi, aba ari wowe wihesha icyubahiro muri iki gihe cya none, aba ari wowe wihesha icyubahiro uku kwezi dutangiye, kuva kuri tariki ya 1 kuzageza ku ya 30 y'uku kwezi. Ntaba ari twe mukunzi mwiza, kuya 31 z'uku kwezi. Ntaba ari twe mukunzi mwiza, ntaba ari twe gitare cy'amahanga, ntaba ari twe shuti nziza. Hareruya. Ahubwo izina ryawe Mwami wanjye aba ariryo rihabwa icyubahiro, izina ryawe ryamamare, izina ryawe rimenyekane. Icyubahiro cyawe warirahiye ngo ntuzagihe undi. Uku kwezi Mama, icyubahiro cyawe, kuri iyi tariki, icyubahiro cyawe aricyo gikora mu izina rya Yesu, kubw'imbabazi zawe, ineza yawe, ukuri Imana ikomeye wumva gusenga. Ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro, ahubwo izina ryawe ryamamare kubw'imbabazi zawe n'umurava. Mwami, uyu munsi ibyo wagambiriye aba ari byo biba gusa, kubw'imbabazi zawe n'umurava. Udukize, udukirize n'ibyacu, udukizanye n'abacu. Uku kwezi uturinde nk'imbonyi y'ijisho. Uku kwezi udufate amaboko. Uku kwezi ukore hafi na kure kubw'icyubahiro cyawe. Ntaba ari twe Yesu mu gusenga kwacu, ntaba ari twe Yesu, ntaba ari twe mu mirimo y'amaboko yacu, ntaba ari twe aho tuzajya hose, ntaba ari twe. Haleluya, haleluya. Ntaba ari twe Mesiya, ntaba ari twe, ntaba ari twe Yesu kuri buri saha y'uyu munsi, ntaba ari twe, ntaba ari twe, ntaba ari twe. Ahubwo izina ryawe gitare cyanjye rihabwe icyubahiro, ahubwo izina ryawe ryamamare, ahubwo izina ryawe rimenyekane, rimenyekane mu byacu, rimenyekane mu bacu. Izina ryawe ry'icyubahiro rimenyekane mu buzima bwacu, izina ryawe ryamamare, izina ryawe ngo ntaba ari Uwiteka, ahubwo izina ryawe aba ari ryo uha icyubahiro. Wiyubahishe Mana, wiyubahishe Mana, wiyubahishe mu buzima bwacu Mwami, wiyubahishe mu ngo Mwami, wiyubahishe mu rubyiruko Mwami, wiyubahishe mu rubyaro rwacu Mwami, wiyubahishe mu bacu, wiyubahishe Papa mwabo dusengana, wiyubahishe muri iki cyumba cy'amasengesho, wiyubahishe, wiyubahishe gitare. Urakoze Mwami kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe. Birakemuka kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe uri kumwe natwe. Kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe byabanye natwe umwaka ugezemo hagati, n'ubundi bizakomeza kubana natwe. Kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe twuzura amahoro. Kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe tugumye tukwizere. Kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe usohoza ibyo wasezeranije. Urakoze, Mwami. Icyubahiro kibe cyawe none n'ibihe bidashira. Ndagukunda, Mana, ndagukunda, Yesu, ndagukunda. Izina ryawe, Yesu, ryubahwe. Uwiteka Imana, izina ryawe, Uwiteka, rigumye rimenyekane, rigumye ryamamare hafi na kure. Ndagukunda, Mwuka Wera w'Imana, we mufasha twahawe. Uku kwezi ntaba ari twe, uyu munsi ntaba ari twe. Mwuka Wera w'Imana, ukore hafi na kure none n'ibihe bidashira. Haleluya, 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 haleluya. Byose tubishyize mu biganza byawe, gahunda zacu zose, Mwami, kubw'icyubahiro cyawe, Mwami. Ugirire izina ryawe, Mwami, ugirire icyubahiro cyawe. Shimwa, Data. Amen, amen. Murakoze, umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Ukwezi kwiza kandi. Shalom, shalom.